babiri. Uko niko Yozefu yaziguye. Igihe yabwirwaga atazuyaza, agahora amashingiro ku cyiza, yagize umwete agakora cyane, agira ngo Imana yigize umuntu, amenye ibyo ishaka y'ibiruhande. N'ingabo idukingiye mu rugendo, murinzi wacu udatsimburwa. Mu gukora cyane niwe ubasumba, uwakoze ashimwa na Rudasumbwa. Ngabo dukesha umukiro uganje, rugero rwacu no mu mataho, umugabo utamirije umutsindo, rugero rwiza runyura Imana, murinzi utsinda igihe cy'amage. Mugabo ucira imbere ugatuza, imvugo y'indatwa itagira icyasha, ntwari ya jambo ikwiye kuratwa. Njye ubu ndasizana nsigaganje, wareze neza urakuza da, urera rukundo ruruta byose, urera uwatanze atagira icyaha, urera uwatsinze atwiguranye, urera uwakunze isi n'abatuye.